Ariko reka Munezero wava. Ariko reka ngubaze, yongera Munezero wafata. Reba ukuntu uba wambaye, sibyo? Aka gasozi utuyeho, abagore bambara nkawe ni bangahe? Reba amarineti wambaye, reba imyambaro wambaye, reba urukweto wambaye. Ariko ndibaza, sinzi impamvu uba udashaka no kumva ibyo ndi kukubwira ibyo ari byo, sibyo? Njyewe narakubwiye, winuga utinuga, wabigenza gute? Iherezo yararangiye. Iyi ntebe wicayemo yino pasiporo wigeze uyibonayo? Mbwira, yino pasiporo wayibonyeyo? Ntukambwire gutyo, nibyo nagukundiye. Reba, ntukureshye, tubona ngwiranye nawe. Umva nkubwire. Singwiranye nawe. Eh? Singwiranye nawe. Ngo? Mbese uri ngawe ngwiranye nawe? Bano bana ubabyaranaga nande? Byara nabyaranye nawe bitewe n'ibintu ufite: imodoka nziza, inzu, amazu meza, akazi keza. Ntabwo ngwiranye nawe. Eh? Usigaye uri no kwegera yesu, nagushaka ko ngwegera. Singwiranye nawe, no mu bantu utazongera kumbwira ndi umugore wawe. Sindi umugore wawe. Iyo nza ndavuga kuri nk'umukozi wawe, ntazajya no gutemberana ukavuga ngo ndi umugore wawe. Ndi umukozi wawe. Umva nkubwire rero, uhereye none umanze unyumve neza ibintu uri kwikora, ndagukwiranye. Ntabwo ngwiranye nawe. Ngayoberwa ukuntu ubyara abana b'inzobe, ngewe ndi urukara. Eh? Ntabwo ngwiranye nawe. Umva nkubwire, uhereye none rero wibwirize, uhaguruke ugende kare, uhaguruke ugende kare, ube uhaguruke ugende kare, uhaguruke ugende kare, uhaguruke ugende kare. Ingehe? Uhaguruke ugende kare. Ingehe? Urajya iwanyu, urajya iwanyu, iwanyu. Uhereye muno uzaza unazana amafaranga wanyuze mu Hariya ngende ngize hariya. Ndagushakira agatebe kuzaza uricarana, ntukagomba kwicara mu nzu. Mu ndebe? Uzi amafaranga naguze izi ndebe uhora bivuga? Urabizi. Ntukazongere kunyicarira. Umva nkubwire. Ntukazongere kunyicarira mu ndebe, uzaza uricara ahantu hano. Okay. Nta kindi. Hano ah. Agatebe kawe ujya uraza ugasange hano, ntukazongere kuza uri kwidoga ngw'indebe ngw'iki. Nanjye numva nkubwire, kubera iyo mpamvu iyi nzu yaramvumye, nta nubwo nakwemerera kuyigumamo. Utangiye kumbwira ngo dukwiranye nanjye, ngo wakundiye ibintu. Guhera none nanjye ndakubwiye ngo paka byanga byakunda, ibyo wakuye kwa siko, ibyamfashije kubaka hano, ibyo uzi twacanye byose, ubishyire kuri jenda. Ndashaka kohereza kwa siko ukajya kubana na so, abo bagabo wishingikirije. Wowe si wowe uri wo kunyohereza kwa data? Wowe ndi kukubwira ati haba abashyitsi baza kudusura, ntukazongere kuvana umugore wawe, kuko singuranye nawe n'indeshe yawe. Ntabwo mbwiranye nawe, utazanongera n'ikindi gihe ujya uravuga ati ko ndi kuri umukozi wawe. Umva kubwiye. Ujya uraza Hehe. wicare hariya. Hehe hehe. Ntukazongere kwicara mu isi. Abakozi nibaza wicare hariya. Hariya. Ahubwo reka twumvikane, ujye uravuga ukunda kwicara ku gatebe kawe, ntukazongere kuvuga ngo zino ntebe urekwiranye nazo kuzicaraho. Ujye uravuga ati nge nicaraga ku gatebe kanjye. No. Nta kindi, ni sinaka sindi kukubwira kugira abantu batazabisoma purake. Kubera ibintu by'urukumbwira, wowe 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 wowe, kino kibanza uri kukibona, nzakigukubita nindangiza uzasohoka hano uri kwiruka. Ndari ikintu ujyanye, jya kureba muhungu wawe, umubwira se hano. Niko uvuze. Niko mvuze. Genda ure muhungu wawe umubwire se. Niko uvuze. Njye niko mvuze. Kandi sinzivuguruza. Reka njye kureba mungu wawe mubwire ko wananiye. Genda umuzane. Ko ndashobora kubana nawe. Genda umuzane ihute. Ego mugore, ariko arisuzuguye we. Uretse We kirekire, kirekire, kirekire. Mama. Kamuiya. Yego mama. Se byagiye gutera? Siko yananiye. Gute se? Siko yananiye, sinshaka kubana nawe. Byagiye gute se tera noneho kandi? Ujye kumva ibya siko rero. Papa, byagiye gute? Mwana wanjye, sinshaka kubana. Kwa yema. Kwa yema. Ndiyo kubana na siko. Nibura bwawe twagusohora ku mwanya ko. Uraho mwana wanjye kirekire, amakuru? Burya nakwibyaye, yewe nakwibyaye. Byagiye gute? Umva ikibazo kihari rero. Mama wawe ndanshaka. Byagiye gute? Ngo ntabwo dukwiranye, ari kumbwira ko ngo n'abana ngo atari abanjye, ngo afite ahandi yabavanye. None nari nguhamagaye umbwiye mama wawe mukorera iki. Nari nguhamagaye kugira ngo umbwire inama ikintu umukorera, kubera ko ngewe iyo umuntu agiye indeshyo, mwana wanjye, dore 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 yarakiye ngo dore uko ndeshya ngibyo. Ndamukorera iki? Ntumbwire, ndamukorera iki? Mbwire, nsobanurira. Haguruka wewe, haguruka ariko. Oya, nababaye. Haguruka ariko. Oya, nsobanurire, ubu mama we ndamukorera iki? Ahubwo natubwire icyabiteye ibyo byose. Nagira Yavuze. Utakumburanye nawe umugeni mugufi wewe, ahubwo aransobanurira ukuntu ibintu yabigenjeje n'impamvu yaje mu rugo rwanjye akanshaka. Yahagire vuba da. Cyangwa se asohoka. Ubwo nawe Sohokemo. Tubwire impamvu rero, tubwire impamvu. Rero iyo ndeshyo. Dusobanure. Okay. Sangana n'uyu mwana mfite. Sangana n'uyu Ibase mwana. Ibase kugendana n'umwana. Urahina buri kimwe cyose, urahaze, urarenze. Engo. Ariko simukeneye. Nambwire mu. Engo, warayubatse. Twarasezeranye. Twarasezeranye. Twasezerana. Sezerana bitewe Twasezerana. n'ukuntu Tutasezerana twakora ibiki? Njyewe noneho burya umuhungu wanjye Haguruka. niba uzi ko Haguruka tumufatire imyanzuro. Niba uzi ko atari njyewe Ahubwo wakujyana. kumubwira tujye inama. Tujye tubona abashyitsi, yicare ku gatebe arakategure. Ntabwo mushaka yicara mu izi Ahubwo ntebe. wowe usohoka. Kandi njye aravuga ko ni umukozi wo muri uru rugo. Ndakazongera kumva ko ndi umugore we. Ndananiwe. Arabyubakishije byose, Izi arabiguze ntebe. byose, azajya yicara hasi. Aya makaro, aya maparafo. Na iriya modoka ni ukuyimba yose, ahubwo kandi ukaba icyangombwa. Yewe, ndaguha iki? Ibyangombwa byose shyiraho. Umva mubwire rero mwana wanjye, umva mubwire. Niba uzi ko ari njye wakubyaye, ukaba wemera ko ari njye wakubyaye, none aha turi kuvuga ndashaka ngo nyoko ahaguruke ageze ajye kwasi. Reka tumusohore ahubwo. Ajye kwasi. Nta kundi. Ajye kwasi. Bino bintu nabyo ntabwo twabyemera. Ajye kwasi. Ntabwo twabyemera natwe kabisa. Njyewe uransobanurira, sohoka mvire mu nzu. Nunda yesi mama. Mvire mu nzu. Navuze shyira hano ibyangombwa by'imodoka. Sohoka, mvire mu nzu. Shyira hano ibyangombwa by'imodoka. Mvire mu nzu, sohoka, mvire mu nzu, genda. Iruka, mvire mu nzu, mvire mu nzu, mvire mu nzu, mvire mu nzu, genda, sinzongera kubona no kwiyimakaza zanjye. Genda. Utayisohokamo. Yihuta. Ndayisohokamo. Genda, yihuta, irukanka, genda, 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 genda. Shwa, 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 shwa. Udacuruza ibirayi nunguke kubirya kuko jebe kari hafi, ndacuruza ibirayi. Ndacuruza ibirayi nunguke kubirya. Mama. Reka nawe. Amakaro. Baba we. Akimana yarabimbwiye ngo mwana wanjye ngo ndakurinze kose koko ndabibonye, Imana irandinze. Mbega impanuka ndokotse, imve napfa nzize ubusadi. Umwana w'imbwa ngo akeneye gutera ipasi, mumuzanire ngo atere ipasi di. Gacuruza ibirayi ntunguke kubirya. Mwiriwe, mwiriwe. Damusi yapfuye. Mwiriwe beza. Kubera ariko di. Bite sha. Kubera ariko sha. Ntukajye uzana witwega itonde sha. Mundarabasuhuza muki. Ya ntukajye wikwega mwana wumva. Barahembwa zikute. Ayiwe. Niyo igihango mfitanye na bosi. Ya ndasha. Bosi yambamagaye ngo afite ishati idakeye ipasi. Sha direka. Njyanye gute? Ibyo birara. Ati serivisi ya hano n'ahandi. Uri ariko yewe umva maze mubwire uriya ukunda umbanye na bosi wawe urakuze. Mbese umuntu ukuzanye hano Rero amacinya waraye. Tuwande kuze. Reka mwana ibintu byo kwiga. Ndakubwira reka. Rero bosi we. Rero bosi. Kandi ninakusangaza. Ninakwica. Ninakwica. Ntabwo Andiko wakuyemo inkweto sibwo nanjye nakuramo akurya bose turaziranye ndacyumva. Ego bosi we Sakayo Zakariya ugasara wumva bwarajyana akirerero no kuryama kwabo. Akinzu yayitayeho pe, akabandi tukavukira amezi 9 twese tungana, ugasanga nyuma abakire nyuma abakene, twese ni mu mugambi w'Imana. Yego bosi we ayaya, ariko reka murebe ariko ye bose ndashyuye indwara ariko yego yego bosi we Zakari Sakayogo Katumba mabu sina kwambia kabisa kila kitu gani. Jambo sana nzuhuza ariko wala karoho zuhuze je gusura boss ariko nawe ntukabone umuntu wanjye inshuti yawe reka egerayo urabizi ko nabwira umukozi akaza akagusohora uje gukora iki? Ariko ngaho bitushe Ni inshuti yawe se? Ari kumbaza yuko yajyanye ndabwa ndotaga ngo. Yari yanyirukanye mu nzu da indeshyo ngayiriya mwive yanyirukanye, niba ari inshuti yawe umubwiye yari yanyirukanye mu nzu. Shyiramo gake gake ziro yagize gute? Yari yanyirukanye mu iyi nzu ra. Sakayo Sakayo ureba areshya nk'intu. Waramusanze y'abandi baramwanze nabuze mwapfuye. Umugabo ngaburi ureshya gutya no kunyirukana mu nzu. Ako nawe urabeshya kugakabya, umuntu ungana kuriya yokwirukana. Ajya kungana n'umuntu uri ngawe afite roho. Gute se ufite kihe kibazo? Reba ukuntu uko wambaye, ukuntu umeze. Kuba mwaradusize mu cyaro. Mukaza inama Uruwa mugasirimuka. Uruwabo se wakaza ukaza kayo. Iyo hirya kutagaza kuri tagaza sindaguhaze, iyo hirya nihoye. Muri cya cyaro cy'iwanyu. Ngaho nzubuze rero. Reka. Ntiwasimenya se. Reka reka. Ariko kaya abagore Imana Uri mwene ibasi. wabo se? Kwa se wabo. Hey, sawa, icara hariya. Bamubwira se hano. Icara hariya. Kureba. Ndetse yanagiye mu kazi, icara hariya. Nubyo uri wumvishije, urabona kuva iyo hirya zatagaza kugera inaha natakaje ibintu byinshi cyane bo ntituvuge mezi zana akantu karo hafi aho. Eh, wagatetse. Ari umutuyambere. Iwanyu se, iwanyu munywa amakaro? Iwanyu se munywa n'icyayi? Ushaka amazi? Kuko iyo munywa amazi, ushaka amazi? Buriya ubwo nibyo byakuje ibyo urumva ushaka. Okay, sawa, uba Byihuse. wicaye. Kira vuba vuba. Uba wicaye aho. Ariko n'ayo mazi. Bongere no kuvuga. Unzaniye amazi numvise uburyo wakize n'inyoni zararitse we. Gasaba bose hano marare hanze di basi nk'umuzamu w'umunsi kumwe. Ariko nanjye nzakira ngenda aryama ku manywa di, abandi bakaryama bakanezerwa. Ngayo utare inzu ibyo urimo ayaya ukicara no kureba n'amahumbezi, inyoni ziri gutamba mu biti. Ariko disi dore akanyoni sha, dore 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 inyoni. Ah, nawe nzatura inaha. Reberaga amacinya ni ukuri. Zaka umenya amazi. Tunasubira. Amenya amazi ni izina ry'Imana. Mpamvu umenya amazi yego Zaka nako mwaretse nkahamagara mu mwanya wanjye, nanjye ndaryama hano sindahava ndabimubwiye n'amazi na bosi wa na shakodisi umva ndahabitwa biserere ibyo birakureba ndatapfira disi. We hano urahazi, waje ari kuperereza iwanyu. Ndabakwitaga nde? Ni mama kigeragezo, ni mama ndagozwa, ntabwo bokwita mama gisubizo kayakire mu nduzi. Datapfira. Ntukindi giturukanye. Giturukanye. Ariko Shareke nze nguhere. Imana ikabima abantu bafite imitima myiza nganjye. Reka nzane ibase ikabima abantu y'amazi. bafite imitima iri ng'ibisebe atukundu yatukwengera indazi ryagize ndazi ryo kwa gatuku. Hey. Mubwiraze ibyo ngenda bire mubwiraze ndagutinya sinzi uko amenya amazi ubwira umuntu yamenya aho kureba arasanga nagucapye kuko ngucapa ku muntu y'uguhoreza uretse. Ibeshya wasuye mbega umugore w'ingikugerageza ntikigusha ariko uzagusha so na nyoko iyi nzu uyivemo usubire kwa nyoko. Imana ikabitwima ikabisubiza ndafite imiti naburetse nanjye ejo none ni wowe nanjye ejo ni njyewe zagiye saburago zangenera hasi nakwambiye kabisa. Ayi, inzara inyishera ko manza nazigamye igitomati mwa ko ni igitomati ndakaso. Mbega igitomati kiraryoshye kabisa. Umwana wawe ndi wo muhandakazi ariko kirekire kandi mo amafaranga wajya kuyamwishyuza ra adanyishyuye yari amafaranga yarimo umubare ntoya ngewe njye kumureba ameze amafaranga gawe ajye kwishyuza kabisa kandi aho umuhungu ndamwishyuza hakiri kare we amafaranga kanjye uzakajyana kose akagaheza ni ukuri aya arayamba ibyo yigize arayamba. Yenda kunima namuguje amafaranga ganjye nkagenda yambese mwana ibyo bintu si bibaho wa aramba amafaranga ganjye ndayakeneye nataye abana nataye n'umugore byose byo kuba arayamba. Arayamba. Se bariyora. Sohoka kenyuka amabere. Fungura. Kene itomati biraryoshye, ndasubira. Obi. Yemwe baba. Uri ukomaga nk'iwawe sha. Bimeze bite za? Yowe. Ni jewe. Amakuru se? Cyane sawa kabisa. Ni karibu se? Ni karibu ntari. Se ni wowe? Komera cyane. Nari nzi ngo naguhura gusa. Oya se. Zete kinyogo. Mbena nzi ngo nagutsiba. Umeze neza? Ya, ni karibu. Umera cyane. Umeze ute? Ariko nawe waje wigize nk'umurara. Byaranze ubuzima bwara. Hano iwacu nta muntu ugomba kuhingira ariko ujya kuko ibiryo birahari tumara. Hari ahangaha anarambejeje mwana. Uje kureba bosi? Uje kureba muhungu we mwana. Muhungu we nde? Kireki. Arahari. Shawe. Wakazi karakunaniye wo? Singaba mwana. Shawe. Mugaba. Wewe ugiye kuyobera pe. Nongera nataka kuye kanyero. Ngoni karawira kuje wowe byarangiye wapi? Nagutema we nagira. Ukunagana arangana n'uwo oya. Nane ho salama. Yashoka yikuse hasi. Izi ngwi zose. Bose waguze ingwi zikomeye mwa. Sutekeraga ibyihebe. Modoka yawe modoka kame ngongera nari sasa. Nkomere iki ko batanaheruka kumpemba ko nta gaceri mperuka. Sha wapi nimba ari kaga cyangwa ni kamera imegisi kanyaranyije na boss simbizi. Sha ari umuntu naje kureba kameguretse turaza gusubira. Manuka nanjye kahomeze nduhira hangana nese sha nzabigenza. Ntakundi nyine. Shara umuntu naje kureba nyine buriya turasubira n'ingaruka mwa. Uje kuraka akabosi gacu kangana n'igihaza cyo muri kongo. Wapi nje kureba muhungu we mwana. Sha sawa nari bigenda. Aho ngaho nari. Ntakundi. Irangegera ngo nizama nugora irafungura kira gipangu ni cyasi. None ni musoko. Umuturoni n'urukundo. Ayiwe. Ako nibwire ngena no wari wece kure. Ngaha. Aya je ntabwo nasanze binasanze. Kirari. Gendera cyo kigenzi cyawe. Zakwirukanye we karakundaniye. Karakundaniye. Wowe agashoboye. Urakoze igihe bambaye akazi. Angwihorere wewe ndahaga umwana. Ndubuze byose ubugura pfanye. Namaze. Aje kurebera kiye kiroho ngihorere mwana wewe. Wowe ndabyawe mwana. Singa abakura gahera. Ikigoryi. Bariyora. Aja. Zino nzazasa maze kurya. Nibatamba ibiryo nabo bazaza. Nibatamba ibiryo nabo bazaza. Nambwira ko ndashobora gukomeza kuba singwi nashonje. Si wagira ngo nabwaguye nimbwa bwaguye bitandatu. Ariko ndaje. Ubuzima bw'isi ni ukwihangana. Si mbaguke byase. Yo, sindazase. Sindazase. Ko barangata ngago baka. Ko baragakata ngago bakase kinyogote. Bagiye kugahuruturaho rwose. Runo nari nanarukuyeho. Oh. Ja. Adamu ndatareba icyuga Imana we Yesu. Ndebera ariko amazi bogira kuri matera mwa. Ariko mwa. Ibintu ntabwo ari sawa ndi ariko ni byiza. Wakireki. Mwana watukuye. Ndi woba ahantu ngaha ntutukure. Cyagaruka nakubonye. Naranyesha koko. Nimitse gukira ni byiza pe. Warungendereye. Yesu. Nariryamye niyo mpamvu ukabona akarama mu maso. Dore kweto mana. Yesu. Aho muri maneza gukiza mwa. Si bro, hano ni iwanyu. Hano ni mu rugo. Oya bicaraga hano bicaraga. Oya. Bro tundu mbona hatubona reka niyicarira. Meze bitese. Ni inzara dore nako mbe kujya mahani karashize. Yanga ndakadashira. Yesu we, Yesu. Ibi bivundo mu byamagaho mwa. Reka twe tuba dufite uburiri bwiza mu matera nziza. Ahubwo umunsi umwe uzaza uri mu rugo. Uzaze turare hamwe hari. Ukiryamaho de. Uba ndi kukonja. Hano ngeze amakaro se urayo. Ahubwo rero mbwira iki kugenda nanjye ndanicaye mu nzu y'iwanyu mwaza bintu bibaga. Oya bagira n'inkweto barazisiga. Zisiga. Sada zisiga. Aha, yo mwakize se. Nabundi umugabo vayo upfe kwicara mwari. Mana. Ariko mutagi kuzimu. Cyangwa agenda asiga inkweto. Siga. Nurundi gukonja cyane. Yariko. Shaka nzigize inkweto. Yiwe ariko ndi ku ma Yesu ndikumva nono ubukonje. No. Akomina ni ibirahuri. Shabugira umukiga gake. Akora aho bitarajya. Oh, okay. Kirazi ni ibipupe. Ujya ngomba yo wicare. Ariko vuga kaho. Yari. Kandi kurikiri. Kandi arajya ndakubwiye yo gusanga ni Tusuri. Ndio ndakufata barakuki. Ariko singanahoze mbona abakene n'iwanyu. N'ababyeyi barangaye gutya mbese gutya icyo mudore ibyo bintu bari kujya nono nawe bikorerwa rero meza ngoma rushika ngaho nubwo mubishyiraho nanjye icyo kintu kiri kumbona mwana ahubwo ikigendeye imana twaduciye imana ariko wavuga ko uzi cyagikorerwa kose cyagikorerwa muri sura amafaranga mana ahubwo si reka tugafata amafaranga cyane mwihangane ubwo nawe uzaye uzagarukira amafaranga. Twagatekereza igihe kingana gute? Cyangwa mu amezi 3. Kano kaburo. Wisambaguza ibintu byahawe. Ndetse wereke weretse utaragisubiza uragisubiza. Reba akantu. Kirimo. Ijambo zo ko wakurangana. Nikita kwicara ku ntebe byananiye kani. Ndicara. Ese tuno mudushushanyaga gute? Utu. Utwozi ni utw'abazungu tu kandi ni utw'abazungu. Ndi kwatinya. Subiza hirya. Subiza ikigoro kiwanyura. Ja, kambe ngiye. Uzabona n'ubutaha. Ariko ibyo byanyu ndabikeneye kubikoresha. Hariho ukomeje kuba umukigadi. Wapi mwamwe mwibereye wapi? Sha ubuzima bwarakwangiye pe. Ye, Baba Yesu, wapi? Umva, Bayi. tuzabona mu butaha we. Tuzabona mu butaha kuko Bayi mwa. Yesu, Ubwo sha, ejo. umva, natashye. Ngaho ubwiye rero ubwo nahaye ikindi uramuke. Mubikingaga gutyo. Naho Yego. Gaho rero bayi uramuke. Ndaye Imana itabuku. Ku niso twacukuranaga ibijumba ahandi. None ndebera ikiza asigaye arabamo. Bahimwa. Bayi. Turi kumwe. Wanyebe Namwe hari igihe bizababaho. Nzawubara nzaba hano ngaha amadeni ya buri munsi nta kumpemba kurara hanze inzara. Ntabwo mwaramutse. Uretse.